mugari wa Rwanda News and Tech. Nongeye kubaha ikaze kubwo igihe kinini tumaze tudakora, channel yacu yaragize ikibazo. Twihuse ngiye kwereka ukuntu bakoresha free internet. Abantu benshi mubibaza ukuntu umuntu yakoresha free internet, ariko njya mubona free internet ariko akaba ari VPN zirangira, atari VPN ihoraho, akajya guha amamega 200 cyangwa 300 hashira igihe amamega agashira. Twihuse ngiye kukwereka ukuntu wakoresha free internet itarangira umunsi wose. Niba wifuza kubana natwe mu zindi video zizakurikiraho, kora subscribe. Okay, ugiye kujya muri Play Store yawe, ndakeka umuntu wese ufite smartphone azi Play Store. Urajya muri Play Store yawe, numara wandikemo Hamara VPN. Okay, urajya muri Play Store yawe, wandikemo Hamara VPN. Niyo ndi gukoresha, murabona ko ndi connected kuri VPN, niyo ndi gukoresha. Nagiye kukwereka ukuntu bayikoresha. Hamara VPN. Urandikamo Hamara VPN. Urakora iki? Urahita uyinstalla. Urabona ko ngiye kubisenya. Njyewe installed. Rero kuya tutibanda mu magambo, ntabwo nshaka ko video yacu itinda, reka dukore ibintu biri kwihuta. Okay, urahita uyinstalla, weho urasanga ari install. Ugiye kubera install, utakanda kuri open. Yes, nimara gukanda kuri open, uranzana application imeze gutya. Urabona ko ariyo ndi gukoresha. Okay, kangiye disconnected kugira ngo wereke ukuntu wabikoresha. Barahita bamamaza, murabizi ko aba ari iby'ubusa nyine, bukwiye kwihangana. Yes, numara kwiyesitara barahita uza hano ngaha, hari udukoni dutatu, nurangiza uhite uyigira update. Ura ufite utumega duke wayesitaye, numara kwigira update, kano kantu ka UDP, kano kantu kari muri UDP uragasanga wenda urugero nka hano Fast DNS cyangwa kuri PDOQ. Nurangiza ugakureho ukishyira no kuri UDP. Numara kugashiraho, nta kindi kiraba gisigaye, urahita ukanda connect. Okay guys, murabona yuko ngewe VPN yanjye ntago iconnectinze na mamega. Kadukoreshe YouTube cyangwa Facebook turebe koko biremera, twongeye dukoreshe VPN turebe koko mfite mega. Ibintu ndi gukora nibyo kugira ngo nkureho urujijo, kuko abantu babivuga ngo tuba dufite mega. Yes, tuhite tujya muri Facebook yacu. Tumara kujya muri Facebook turebe koko birafunguka, cyangwa wenda mfite amamega nkaba ndi kubesha. Okay, urabona ko Facebook yafungutse ariko nta kintu bari kutwereka. Niba uri kureba neza, urabona ko nta kintu bari kutwereka. Reka tujye no kuri YouTube turebe. Tujye kuri YouTube yacu kugira dukureho urujijo. Niba uri kumva iyi video igufashije, niba uri kubona iyi video hari ikintu igufashije, wayohereza abandi bantu inshuti zawe bakirebera ukuntu bajya bakoresha free internet bitabasabye kugura amayinite ya buri kwezi, Airtel cyangwa MTN. Urabona ko na kuri YouTube nta kintu bari kutwereka. Iyi video niba uri kubona igushimishije, wakora like, ugakora na subscribe kugira ngo tujye turabana, kandi iyo ni inkunga yabikomeye kuko nta kindi kintu twagusaba, kuko hari abantu benshi batanga internet ariko ugasanga ngo kugira ngo bayiguhe ngo kumanza babandikira kuri WhatsApp n'ibiki. Ibyo bintu nibyo naje guca. Garuka kuri application yawe. Niba wibuka setting zose twakoze, nta gisigaye, mwibukije twakanze kuri tuno dutatu, tuhita dukanda update. Tukimara gukanda update, aka kantu tuhita tukazana kuri UDP, reka duconnectinge turebe koko niba iyi VPN iri gukora. Nakanze kuri connect, ubwo ni hano. Urabona ko iri kwihuta cyane. Guys, niba uri kubona video hari ikintu ngufashije, mbabarira ukore subscribe. Channel ya mbere bararipotinze ivaho, tujye tubana mwigishe, kuko izi VPN nazo ntago zihoraho. Hari igihe application zigiye zikarangira,
ariko nicyo mbereho kugira igirangira mpite mwereka indi nshasha. Guys, rero niba uri kumva iyi video hari ikintu gufashije, uhita ukora subscribe kugira ngo tujye tubana nanjye okay. PN yabaye nk'uko mubibona, katuvanemo ibyo byo kwamamaza. Mubibona PN yabaye connected, kagafunguzo kaje. Yes, kagafunguzo kaje, katujye kuri Facebook turebe koko biremera. Kuko bwa mbere niba bizi Facebook yafungutse ariko habura ikintu kizamo. Yes guys, ibi bintu birakora. Guys, ibi bintu birakora. Niba uri kubona iyi video hari ikintu gufashije, babarira ukore subscribe. Kandi turebe na video, wenda wasanga ari ibintu byo gufunguka gusa ariko wenda video nizirebeke. Guys, reba. Guys, reba. Katuveho tujye no kuri YouTube. Iyi video none igufashije, mbabarira kuri subscribe kugira ngo natwe turebe ko hari aho twagera, kuko byatugoye kugira ngo turebe ko ari ikintu natwe twafasha sosiyete. Guys, urabona ko ya VPN ikora. Wenda kadukande kuri video turebe koko niba byemera. We can fight back, Darby. Mikey Sherrill for governor. Mikey Sherrill lowered costs of insulin and prescription drugs. As governor, guys, nkuko bibona VPN iri gukora ndetse neza cyane. Wifuza kudushigikira, waduha subscribe na yindi nkunga y'ikiguzi dushaka. Ciao, tuzahure muri video y'ubutaha. Murakoze kandi ndabakunda cyane cyane.